Yes, reka mfatuye umwanya nongere ngushimire kandi nguhe ikaze. Iyi ni Kigali Real News ya YouTube cyane igende kugezaho amakuru bari kugenda avugwa mu mpande zose zigiye zitandukanye. Ni inkuru y'akababaro rero tugezeho muri aka kanya, aho umukinnyi wa filime uri mu bakunzwe mu Rwanda Ingabire Pascaline nyuma y'iminsi ibiri yibarutse umwana we w'umukobwa yitabye Imana. Nibyo rero tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tukubwire byinshi ku kuba uko bino byagenze. Ndagusaba rero niba ari n'ubwa mbere tukurikire wa munsi wa video kure subscribe ubundi dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda ikugezaho. Mu ijoro ryo kuwa gatandatu ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2021 nibwo Samantha yibarutse. Hari nyuma rero yo kuva mu kiganiro yaragiranye na ICB TV, yabyariye rero mu bitaro bya CHIK. Akimara rero gukora iki kiganiro yabaye akigera mu rugo aho atuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro mu Kagarama. Afatwa n'ibise bahita bamwihutirisha kwa muganga, ahageze yahise abyara. Uyu mubyeyi rero Ingabire Pascaline uzwi cyane muri sinema mu Rwanda, yamamaye ku izina rya Samantha kubera filimi yakinnyemo ari umukobwa Samantha yamwitiriwe. Muri iki gihe rero nabwo akunzwe cyane mu yitwa Inzozi series aho akinamo yitwa Kamuneza. Mu gitondo rero cy'ejo kuwa gatandatu Samantha yabwiye itangazamakuru ko we n'umwana we ameze neza. Yagize ati "Nkivaho mu kiganiro nageze mu rugo birahinduka, bahise banjyana kwa muganga mpageze bahise bambaga. Umwana yavutse ubameze neza nubwo amezi 9 atari yuzura." Ibi rero nibyo yatangaje hari ku mu gitondo ubwo umwana we yarakimeze neza. Rero umwana wa Samantha akaba yaravutse afite amezi 7, akaba yarahise rero yitabwaho n'abaganga kugira ngo barebe ko yakomeza kugira ubuzima bwiza. Rero kuri iki cyumweru nibwo inkuru mbi yamenyekanye ko uyu mwana w'umukobwa yitabye Imana nyuma y'iminsi ibiri gusa avutse. Dukomeza tugenda twihanganisha Samantha muri ibi biharimo bikomeye byo kubura umwana we wa kabiri yarabyaye, ndetse akaba ari n'inkuru ibabaje, n'inkuru mbi ku muryango ndetse nini inkuru mbi kubakurikirana sinema nyarwanda. Ubusanzwe rero uyu Samantha yitwa Ingabire Pascaline, yamenyekanye nka Samantha na Teta muri filimi zitwa Gayo Mazina n'ubundi. Igezweho rero mu bantu benshi kuri ubu ngubu ni yitwa Inzozi series aho akina nka Kamuneza. Yo rero muganiri yavuga ko yatangiye guca amarenga yo kuzaba umukinnyi wa filimi ukomeye akiri umwana muto. Yiga mu mashuri rero yisumbuye kuko ikinamico yabaga yakinnyemo ku ishuri yitabwagaho n'abantu benshi, ndetse abantu benshi ntibakundaga kuyihaga. Ubwo rero yigaga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye yigeze kubona amahirwe yo gukina muri filimi ntibyakunda, ariko asoje amashuri yisumbuye aza kongera guhirwa abona amahirwe, ndetse no mu mwaka wa 2015 atangira kwamamara. Mu kiganiro yagiye agirana n'itangazamakuru yavuze ko yakuze yumva n'ubundi azakora ibintu bijyanye na filimi, ndetse kubw'amahirwe biramuhiraza kwisanga ari byo ari gukora. Ati "N'ubundi ibintu mbamo ntabwo bitandukanye n'inzozi nari mfite nkiri umwana muto. Nakundaga gukina filimi no kuba umunyamakuru, numvaga ari ibintu nzahuza." Avuga ko rero mu bwana bwe yari umwana ucecetse cyane, gusa ariko atazi icyabimuteraga kuko ntacyo yari abuze kandi afite abavandimwe ndetse n'ababyeyi be bose, ariko akaba umwana ufata vuba. Ati "Ntabwo mu bwana bwanjye nakubanaganaga cyane, ahubwo nari incecetse cyane nsa nk'umwana uhora wigunze kandi mfite ababyeyi. Hari ukuntu rero abavandimwe bajyaga banserereza ngo nta muntu dusa mu rugo, ntabwo nzi uwabo, nanone niba ari byo byanjyagamo sinzi, ariko nari umwana ucukumbura ikintu acinjiye mu maso nkagifata vuba." Avuga ko rero atajya yumva imvune zo muri filimi kubera ko ari ibintu akunda kuko ari akazi karimo imvune, ariko nanone karimo ikintu gisa no kwishimisha. Agira ati "Ibintu abantu babona byasohotse ni nka 1% by'imvune ziba byabaye hakiniwe filimi. Iyo umushinga nta gahunda ufite birakuvuna, ariko iyo ugiye ku ruhande rw'abatunganya filimi n'abaziyobora abahu ura n'ibibazo byinshi cyane, urabanza ugahangana n'ibijyanye n'abakinnyi.
nka inzozi series irimo abantu hagati ya 35 na 40. Ushobora rero kuyobora abo bantu bafite imico itandukanye ntabwo biba byoroshye. Uyu mugore rero yishimira ko sinema nyarwanda aho igeze kuri ubugu bitandukanye no mu minsi yashize aho abantu bumvaga ko izi filimi ari ikinamico. Ati umuntu wumvaga yiyubashye ari umusirimu yumvaga atareba filimi zo mu Rwanda, ariko ubu byarahindutse. Umuntu asigaye ahura n'umuntu wiyubashye akamwereka ko akurikirana ibyo akora muri sinema nyarwanda, akuri ubu ngubu biri gutera imbere. Uyu rero Samantha agira inama abakinnyi ba filimi by'umwihariko abakobwa kujya bagaragaza ubuhanga aho kugira ngo bagire icyo batanga ngo babone amahirwe yo gukina muri filimi runaka. Kuri ubu ngubu rero akunzwe cyane muri filimi yitwa Inzozi series inyura ku rubuga rwa YouTube, ndetse kuri ubu ngubu akaba ari n'umukinnyikazi uhagaze neza. Rero kuri uyu ubu ngubu akaba yagize ibyago aho umwana we w'umukobwa yitabye Imana nyuma y'iminsi ibiri amwibarutse. Akaba ari inkuru rero yashenguye benshi. Ingabire rero kuri ubu ngubu na umwana we akaba yitabye Imana mu buryo bwatunguye abantu benshi, dore ko nyuma yo kwibaruka umwana yari ameze neza, ndetse kuri ubu ngubu akaba rero hari ibintu byaje bitunguranye. Ingabire rero Pascaline n'umugore wa Kamanzi Felix barushinze rero ku itariki ya 29 Ukuboza mu mwaka wa 2019. Akaba asanzwe ari umwanditsi ukomeye wa filimi n'ikinamico. Kamanzi rero niwe wanditse anatunganya ikinamico Isano, niwe wa mbere wakoze filimi z'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda. N'umugabo rero ufite inkuru nyinshi yanditse za filimi yahaye umugore we ngo rero azibyaza umusaruro, kuko we adakunze kubona umwanya bitewe n'akazi akora. Kuri ubu ngubu rero tukaba twakomeza kutugenda twihanganisha uyu muryango wagize ibyago aho babuze umwana wabo wa kabiri w'umukobwa ani nyuma y'iminsi ibiri uyu mwana yaramaze avutse. Akaba ari ibintu rero bibabaje, kandi kuri ubu ngubu ni inkuru itari nziza, ndetse dukomeza tugenda tunabihanganisha. Rero ibi niyo makuru twari tubafitiye muri aka kanya. Reka ngusabe rero kuri subscribe ubundi dukomeze tugende tubana. Mbonero nkubutse ko rero Kigali News ni YouTube cyane igende kugezaho amakuru abari kugenda avugwa mu Rwanda mu Burundi. Twibanda rero ku makuru y'imyidagaduro abari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi, ndetse n'andi makuru ashyushye abari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Nibyagaciro rero ko wareba munsi ya video ugakora subscribe ubundi tugakomeza kugenda tubana muri gahunda zose zitandukanye. Nkwibutse ko rero twabagezagaho inkuru y'urupfu rw'umwana rwa Samantha, umwana witabye Imana amaze iminsi biravutse. Dore ko yari yavutse ku itariki ya 16 hari kuwa gatandatu nibwo uyu mwana yavutse, ariko akaba yitabye Imana nyuma y'iminsi ibiri gusa avutse. Turakomeza rero twihanganisha umuryango wa Kamanzi ndetse n'umuryango wa Pascaline ku kuba ababuze umwana wabo wari ukiri mutoya. Ndagushimira cyane rero kuba wabanye natwe. Iyi ni Kigali Real News, kora subscribe dukomeze tugende tubana. Imana ikurinde, Imana ibane nawe muri gahunda zose zitandukanye urimo.